Samu no munyarwanda yavukiye Burundi akurira Burundi azamukira Burundi n'umupira mu bana mu bakuru ariko guhera gukina mu cicaro ca mbere n'umwuga nabitangiye muri 2014 tuja muri 2015 niyo natangiye gukina football n'umwuga yego wakinaga muri iki ekipe natangiriyemo yitwa Les Gepiers d'Irak yari yo munara urazamuka nyina nayikinyemo imyaka ibiri ekipe itigugwa n'umuji wa Bujumbura itihinduka Bujumbura City nayo ndayikinamo imyaka ibiri muri iyo myaka ibiri nyina muri mitamindura njya muri Atletico Olympique irazwi cyane ikina na Sekafa ndayijamo nayo ndayikina imyaka ibiri muri icyo gihe ndaza mu Rwanda nari ngiye Kirehe gukina muri Kirehe ndayimara mu kwezi ariko mbona yuko urevye uko bipanze bitameze neza bitambihagarika mita subira Burundi mitangina muri Vitaro kandi indi myaka ibiri niyo nahise nza mu Rwanda muri Rayon Sport waje usanga Jiri Rumwengu ari meye biteri n'umwaka wa Robertinho icyo gihe iyo myaka ine kuvungaho igiye kuba imyaka ine urugendo rwe muri Rayon Sport urusobanura ute urubonete Bono urugendo kuri je nshobora gushimira Imana kuko n'urugendo nakoze cyane ariko n'urugendo rwambabaje kubona kuko imyaka itatu twakoze muri Rayon Sport ntago twagize amahirwe yo kugera kure ntago twagize amahirwe yo gukora neza ariko nizere ko umwaka bizatworohera gukora neza kuko dufite iyo ntego dufite ubwo bushake baje uri samu tubona ubwo ko wakina kabiri rusanga na Iragire Said ndumva ari wakinaga muri Axel gutyo gake igihe bitangira bigoranye ariko ugira uhora afatisha ni aho ngaho muri etape ho watumiramo muri urwo rugendo none urwo mu kibuga nda bo ugiye kureba urugendo rwo mu kibuga naje urya mwaka bari baguze abakinnyi benshi ba Saidi ba Rugwiro bande twari barindwi ku mwanya umwe muri Axe ko je ndu muri Axe kuri kabiri ndakina ari gufasha gusa muri cyo gihe urumva harimo guhangana harimo gukora ariko mitangira ikibazo ngira imvune ya cheville na mazimi amezi atatu ndi hanze abandi barafatisha barakomeza naje gukina ku mukino wa gat hasigaye mikino nyine fazare irangire niho ujya muzungu ya maya mahigwe Martinez w'umunya Colombia ibintu nyinshi niho ya maya mahigwe hasigaye mikino ine fazare irangire na ndibuka natangire ku mukino wa Irozi dukire Bugesera twitsinda bine guhera aho nahise ngira icyizere n'abantu bangira icyizere nizere yuko mu buryo nibuka guhera aho nahise mbona yuko nshobora gukina ndafatisha tukomose kuri iyo mvune yawe wanayigarutseho gatoya ni mvune ubundi yari imeze ute dusobanura urugendo rwe none urw'imvune no kugira ubundi buri muri editation wenda no kugaruka mu kibuga byagenze neza kugeza n'uyu mwaka n'umwaka nandi natangiye neza mfite intego ko nashaka hari ahantu nshaka gushika haza ibyo byago nago navyita ibyago kuko buri kintu cyose yaba ari impamvu ndababara urutugu nago nari mfite ikibazo cy'urutugu gucomoka ino ngira bavyita gukuni gukuka gukuka yee cyo kibazo nago nari ngifite ariko byatangiriye muri cya gikombe twakiye cya Medi Rwanda ruravamo match ya Musanze birakomeza ruvamo rero abaganga bacishije mu cyuma bavuze yuko amarigama amaze gukweduka solution ya mbere ari kubagwa kubera bikire vuba bitazasubira gucomoka niyo nahise fata umwanzuro wo guhitamo bambage bambaze mu kwezi kwa mbere kugeza n'ubu ndi kugaruka ndi gukira ubu biri kumera neza vuba ndagaruka abahanga mu by'umupira w'amaguru bavuga ko burya iyo umukinnyi ari mu bihe by'imvune abasabwa discipline ikomeye cyane kuruta indi minsi twavuga ko noneho urwo rugendo rwe rwari rumeze gute hagezeho byongera bisubiraho inyuma aho gatoya bitwara indi minsi ibyo byari ibintu byari bimeze gute bo urebye kote ni ya discipline ndizi nzi uko nicunga bivanye no mu mvune cyangwa naho nafite imvune nzi uko nicunga icyo si kibazo kuri je ahubwo ikibazo cyabaye ni uko banyopeye opera sigenda neza nangiye kine maze gukora iminsi icumi haza ikibazo cya infection
hari habayemo akabazo gato ndagwaza iyo infection kwanza nari ndayigwaje nk'iminsi nk'icyumweru n'iminsi itatu ubushimira Imana infection zararangiye kuba ndagaruka iyi championnat nago yarangira na kinye uwavuze ko wenda ndingajuru ni wenda nk'ebyiri majuru ni nk'eshanu zanyuma ushobora kuzikina ushobora kongera kukubona yego urabona ari ibintu bizakorohera ko mukanya uruvuze ku mwanya Mungu burwa tubye yaragarutse kapiteni kandi ari kwitwara neza mitima Isaac wibahirutse no kumuha igikombe cy'umukinnyi mwiza w'ukwezi kwa mbere urabona guhigika muri abo babiri biri gukorera na mukinyi ni yasinye muri Lyon Sport ngo abanzamo twese turakora tugashaka umwanya nigiye ni ngene mvune mvuye mu mvune bizasaba ko nkora cyane ko ndabizi ko nkwiye gukora cyane kubera ndebe yuko na muprove umutozi cyangwa na subirizanya nagaruka gukina ariko twese Lyon Sport ifite abakinnyi benshi beza niyo mpamvu nahari bari gukina bizasaba ko nza gukora kandi cyane kubera ndebe ko nakina ndumva uri mu mwaka wanyu wabanyuma w'amasezerano arabura iminsi mike champion iri kugenda igana ku misozo ese ubuyobozi bwa Lyon Sport bwa bwaratangiye kukwegera cyangwa ufite izindi ambition niki kiri gukurikira n'usoza amasezerano ugiye kureba samu kwa meze nuko ibintu bye abitwara nganiriyo maze gusoza amasezerano kongera amasezerano ntabwo ari amakosa ariko mba nifuza ntihagire ikintu kiza kumvangira mu kazi ndimo niyo mpamvu ubu na numwe turavugana nawe ndacariko ndacafite kontra kugeza mu kwa gatandatu niyo nyiriko ndakorera bibaye ngombwa yuko nzongera bizamenyekana ariko kuri wowe bumva imyaka umaze muri Lyon Sport ubizaba iri kuba hafi na sezo enye wumva ukifuza kongeraho indi cyangwa urumva wifuza haramutse yabonetse indi kipe wayifuza kuyijyamo haba mu Rwanda cyangwa hanze bo ivyo ni ibintu umuntu amenya iyo amaze gusoza amasezerano bivanye na offer ziri kuza bivanye ni ekipe zimukeneye ni umuntu ahita afata umwanzuro umuntu nago yafata umwanzuro none tujye kuri ekipe nationale ubwiheruka y'amavubi ndavuga ekipe y'igihugu y'u Rwanda twabonye baguhamagara ariko haza mu tubazo ubundi tubona nabwugiye mu Burundi utangira uni presenta wavuze ko uri umunyarwanda wavukiye Burundi ubundi sama ko kantu kajya kabamo bati se samu ati ariko ni umurundi ukina mu munyarwanda ati gutyo dusobanurire icyo kintu kiraho hagati samu n'u Burundi samu n'u Rwanda samu ni namba mu rugamba cyangwa se ni ekipe nasionale amavubi ako kantu kadusobanura mama mvuga yuko ndu munyarwanda ko ufite umubyeyi w'umunyarwanda papa n'umunyarwanda mama n'umurundi kazi kandi navukiye Burundi nakiniye abana ba nationali Burundi mwendo 17 mwendo 20 imyaka myinshi no muri bakuru narahamagagwa sinyine bikomeza uko nje mu Rwanda abantu benshi nago bari bazi yuko bishoboka yuko nakinira amavubi ariko twaravuganye n'ababishinzwe barabimbaza ndababwira situation zuko zimeze niho bahise bamamagara bamaze kumamagara amavubi habaye ikibazo cyo kuba gutinda kwandikira email Federation Burundi kubera ibasubize kuko guhindura byari vyemewe ariko byari bisaba yuko babisaba bica muri federation bakavuga umukinyi n'uyu agiye guhindura okay batinda kwandika nabo batinda kubasubiza niho umutoza w'i Burundi ese avuga umukinyi turamukeneye natwereka tumuhamagare niyo nahise njayo naye ndisho nari mfite ukiri ekipe inamba mu rugamba ekipe nationale y'u Burundi urabona bizoro kuba kubakinnyi internationale bagira benshi bakina ku mugabane w'u Burayi urabona bizakorohera kumenera mu namba mu rugamba kuruta uko byari kukorohera wenda mu mavubi na kintu na kimwe kiba cyoroshe gushaka umwanya wo gukina naho yaba mu mavubi harimo gukora nyine byaba bisaba guko nkora nkaguma muri forme kuko ngira ekipe nationale benshi bakunda kuvuga ko ni umuryango uba wuguruye utameze neza urasohoka umeze neza akinjira urumva biba bisaba gukora tu hose akabazo ka nyuma gato matubiri tw'amatsiko ubundi samu akomeye koteze ahantu yizeye kariteze zikomeye cyane yizeye bagatanga hanange barabizi na wapo kugicika bo ivyo ni ibintu umuntu aba arebwa n'abandi ariko hari bimwe abatoza benshi bamaze kumbwira kwihuta amakuvertire yihuta
encontre biba bigoye ku kwiga umukino hakiri kare cyo adversaire agiye gukora nagira timing yo muri ivyo timing nka ba promise la baro kumwataka ni bimwe bimwe umutoza abatoza nyene umva abatoza benshi bahurizaho kuvugira mu Rwanda nuhi mukinyi muhura ukugora pe ukugora ugati uyu mukinyi ya yaranzonze aba defensere benshi batinya umukinyi agira muvuma nyinshi umukinyi ataguma hamwe akomeza agira muvuma rero urevye kubataka bari mu Rwanda bagira muvuma nyinshi urevye ni Chabarara agira muvuma nyinshi namwe murabizi ubundi umuntu agerageza ni Yanike ariko wewe kubera ubusanga muvumaze zirihuta ariko ugasanga tayi nago yagusiga cyane ariko nawe afite muvuma zigora aba defensere benshi tuntu uri umuntu tuje ucecetse ubuzima bwa Sam bidagadura ute niki kikunezeza muri ya free time yawe muri relax ute ikintu nkunda je nago nkunda gutembera kuko na nzoga nywa na kabare njamo na bigari njamo je inyuma y'akazi kanje mba ndi mu rugo ndi kureba filme imiziki no gukina game nkunda gukina game cyane hanyuma Sam iyo yambaye neza ufite aho ugiye kujya runaka ni uba wumva wambaye ute mitwete mukunda kwambara ubwo gatika bisaranye ndumva mbere nambara cyane ibintu bisanzwe cyane ipantaro ikweto cyiza umupira usanzwe kuko nago ndi umuhanzi ngo ngiye kuri podium nambara ibisanzwe kabisa hanyuma ku ifunguro ku cyo kurya n'icyo kunywa cyawe kikugera ku nzoka ku ifunguro rero nandukanye n'abandi cyane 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 kuko imbivuza hana nikiganiro hari gihe cyahombo reka tubyihorere n'ukuri kuko na ni ikintu abantu bose batungugwa ikiryo cya mbere nkunda ni ikijumba yego kuruta ibindi byose rero urumva ukagisomeza iki kuko shobora bitandukanye n'uko babiteka ariko nicyo kintu nkunda ibijumbu ibishimbo ndabikunda cyane kurusha ibindi byose na kawunga inyama ibindi biza mu nyuma urumva yuko nandukanye n'abandi